Umwami wa Barakanda. Namwe mutaraje amahirwe kwa abayisilamu amahoro n'umugisha by'Imana bibasagareho. Kuzana ishimwe bihari rw'Imana yo umurezo wose. Imana y'inyiri mu nyiri mbabazi. Imana itakugira impuhwe na wundi wasukugirira. Imana itakugira impuhwe ngo uguhe urubyaro. Imana itakugira impuhwe ngo uguhe inote. Imana itakugira impuhwe ngo uguhe umugabo mwiza nta wabiguha. Bityo rero amahoro n'umugisha bibasagare kwa shojeranye n'umwe n'abahanuzi. Ariwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabamukurikiye n'abazagira ikirenge mucye kuzageza ku munsi w'imperuka Imana nibishaka. Bavandimwe banyacyubahiro muteraniye aha ngaha, hakurikijwe no kugira ngo tuganire Imana ikwiriye gusengwa ni iyihe. Tukaba turi bisome mu bitabo bibiri, haba Korani ndetse na Bibiliya. Korani itubwira ngo iki? Korani igice cya gatanu aya igira 48. Kubera ko inyigisho twigisha ntabwo ziva mu mitwe yacu, nizo dukura mu bitabo. Qur'ani yatubwire Qur'ani gatanu aya bigira 48 aya 48 Qur'ani murongo wa gatanu. Qur'ani igice cyo cya gatanu surati Maida aya yaho igira 48 hagira ati yego wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Twakumanuriye igitabo mu kuri. Imana ibwira Muhammad iti mu by'ukuri twaguhaye igitabo Korani tukimanura mu kuri. Cyemeza ibiri imbere yacu mu bitabo. Cyemeza ibyatubangiriye Tawurati, Ivanjiri n'ibindi, mizimu ya Aburahamu n'ibindi. Kinabihaka. Kirabihata. Kirabihata. Yani kirabibumbatiye. Bashiramu zibyo Allah yamanuye. Icyo gitabo gikiranuza abantu cyangwa se uzaba cyanuza ibintu ibyo Imana yamanuye. Ntukurikize irari ryabo ngo utukure kwa kugezeho. Hanyuma we Muhammadi ntuzatukure ngo ukurikize irari ry'abagutegeka watumweho. Buri tsinda muri mwe twarihaye amategeko n'inzira igaragara. Muri tsinda buri bantu buri kawumi twabahaye amategeko agaragara. Iyo Allah bishaka yari kubagira umuryango umwe. Iyo Imana ibishaka yari kuduhegira umuryango umwe uhereye kuri Adamu kugera kuri Muhammadi. Ariko yabagize umaze inyuranye. Ariko yabagize imiryango itandukanye. Kugira ngo abagerageze mu byo yabahaye. Kugira ngo buri muntu wese bizamubere ikigeragezo mu byo Imana yamuhaye. Ese wemera Imana gute? Ese uyikora wemera gute? Ese Imana ni iki? Ngaho nimutanguranwe mu byiza. Imana yarubwiye ati mbahaye ibyiza, ngaho nimubitanguranwe. Kwa Allah niho garukiro ryanyu mwese akazababwira ibyo mwamutandukanyagaho. Hanyuma ikwiga ku Mana niryo garukiro ry'Uwiteka, kandi Imana izatubwira ibyo twayibangikanyaga. Bityo rero twebwe abayisilamu mpagurukijwe no kugira ngo dusenge iyo Mana. Ese twayisenga gute? Tuyemera gute? Twebwe abayisilamu icya mbere twemera ko Imana ari imwe, ikabyara ikabyarwa utagira ikisa nacyo. Niba ufite Imana wagereranya n'Imana ukagira icyo uyigereranya nacyo, waba ukoze icyaha. Yesaya 46 umurongo wawe ugira wa gatanu. Yesaya gitabo cy'umuhanuzi Yesaya baba kangahe mwarimu? Igice cyo cya 46 umurongo wa gatanu. 46 umurongo wa gatanu baba. Ku murongo wawe wa gatanu hatubwira ngo iki? Nageze aravuga ati yego mwamwanya nande twahwana. Imana irabaza iki? Mwamwanya nande twahwana? Kandi mwashushanya nande twasa? Wamukurahe? Ninde watubwira hano umuntu usa n'Imana? Imana iramutse isa n'abantu hari abo yatsikamira. Reba Imana iza kubaho igasa n'abagore, yari kubitsikamiye abagabo bikomeye. Iyo Imana iza gusa n'abagabo, abagorwe nabo bari kuba ibatsikamiye, kuko ari kujya ku ruhande isa narwo. None se Imana isa nande? Ntisa n'umugore, ntisa n'umugabo. Ariko ugasanga umuntu akubwira njyewe ndasa n'Imana mu ishusho ryayo. Imana ni igikara nkanjye? Ubifite uruhu amajwi ngo nk'ayanjye? Imana isa nanjye? Ntawayemera, ntawayisenga. Imana abayisilamu dusenga irihariye. Na mwarimu yego Imana isa nk'abirabura abazungu ntibayisenga, bahita bayanga. Isa n'abazungu abayirabura nabo bahita bayanga. Yego wowe Imana isa nande? Isa n'abagabo abagore ntibayisenga. Ndeke reka isa n'abagore? Yego n'abagabo nuko cyangwa uko nguko. Abandi rero bakavuga bati iyo Mana twebwe abasilamu dusenga niyo ngiyo itagira icyo isa nacyo, mu gihe abandi bafata ibintu bakabibumba bakabyitirira Imana. Ubu ukoze icyaha gikomeye kuva 20 uhereye ku murongo wawe ugira uwa mbere kumvayo.
Makumi ya mungu wa ujira wambia bibiria tungira miti Makumi ya abiri Mungu wa ujira wambia Ravuga hati Imani vugia magamba yose ti Imani vugia mungira mosi mungira magamba Imani vugia mungira mosi mungira magamba vugi ti Duwi teki mana yawe Kenda kahoro kahoro Imani tinduwi teka imana yawe Kufamu na abaho Prete katui Kufamu na abaho Ngari mungu ini Izo mitima yawezi kuhi teka Hago bishoboka Na alo mono itiri Ngari mungu omono jama mono jitu uiteka Aliko muriti jabanu Bara tegu sengima na yukuri Basike iba senga banu majenzi babu Abanu bara tegu sengima na yukuri Basike iba sengi jitungu Abanu bara tegu sengima na yukuri Basike iba fata imena bakazi bumba Baka ikula mngifarini Indaya mngita Akaimanyolo kutoka kuriti Yakomeza akamanyoho mutoka buryo. Ubwo iyo mana gukuru mu Imana komeza Bibiliya aravuga ati yego Imani ivuga amagambo yose iti Imani ivuga amagambo yose iti Duwite kimana yawe Duwite ke Imana yawe Ngukiye mu gihugu mu gihugu cye Egypta munsi y'uburetwa Imana yakuye Abisirayeli mu gihugu cya Egypta cyo kwa Farawo umeze nabi bakubitwa ibiboko ibambutsa inyenge itukura munsi y'uburetwa Bukagirizindi mana mu maso yanyu. Bivuga ngo ntugasenge cyangombe, ntugasenge nyabingi, ntugasenge Yesu, ntugasenge Muhammad, ntugasenge mana abantu bibumbira, ntugasenge icyo cyose kitari uwiteka. Muri Isilamu gusenga kitari uwiteka ni icyaha. Ntukireme igishushanyo kibajwe. Ntugakore iki? Ntukireme igishushanyo kibajwe. Hari igihugu nigeze kujya mu nsanga abantu bakoze ishusho bayita imena bakayikubita imbere isumbi no poto. Bakajya bakayikubita imbere bakayisenga umukobwa wagumiwe ugeze mu myaka 45 maze kwiheba. Akajya agira ngo mana njye wampaye imboga. Kuko nagiye gusaza nta mwana. Wapi nigire kimubwira? Yo mu Rwanda Imana izabiturinde. Tujye muri Qur'an twumve Qur'an igitabo cya 22 aya ya 73 Qur'an 22 murongo wa 73 sura itiriwa bahaji mana tugira muti baba aravuga ati yego ya ayyuhan nas duriba mathalun fastami'u la إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له يا ابن بانه إمانا يحمق ربا يحمق ربا سلام ومونك قرآن نيز يحمق ربا سلام يحمق ربا كريستو يحمق ربا يهودي يحمق ربا يهودي يحمق ربا يهودي رجل قوات عزوة لمرقوم في رجل إمانا فتو يكارو تانك كربانا لمرقوم في ومزوكو ربزا مصابة بتاري الله مبتكوري إبتبان وجند بكبوك ميلا بكبجي Ibyo bigirwamana ntabwo byarema isazi nubwo byayiteraniraho. Isazi bishikuje ikintu ntibishobora kuyigikiza. Isazi ifashe ikintu ibyo bigirwamana bayishyizeho ntabwo ibyo bigirwamana byabasha kukiyambura. Usaba n'usabwa bose n'abanyantege nke. Ari usaba biriya bigirwamana na biriya bigirwamana bisabwa bose n'abanyantege nke. Wongeje gusenga ibintu bitari Imana bitavuga. Abantu batagira amahirwe yo kuba bahisemo usabwa ngo tuzabibwirwa n'iki. Yamuri Yesaya 46 umurongo wawe ugira wa gatandatu. Yesaya 46:6. Intege zatu umurongo wawe wa gatandatu. Haratubwira ngo kipapa. Haragira ati. Yego. Gatandatu. Yego. Basuka ruzi zahabu mu mifuka. Abahanga bageze basuka ruzi zahabu mu mifuka. Bajya ifeza mu minzani. Bakagira ifeza ku minzani. Bakagura umucuzi akabibacurira ibigirwa mana. Bagashyira abacuzi b'abahanga bakabacuriramo ibigirwa mana. Bagahera ko bakacira ku biti imbere bakakiramya. Noneho bya bintu bacuze cyangwa se ibyo babumbye mu biti cyangwa ibyo bakoze mu biti mu rwondo bagahera ko bakabyikubita imbere bagakora iki maze bagaheba bakagiheka mu bitugu bakakijyana bakagishinga mu kibanza cyabo bakakiramya hari nabuze abantu bagenda bagikore baha imana umunyenga mu ijoro ryahumuye we bahetse imana bakayiha umunyenga ntabwo imana baha umunyenga ariko warakaye wabwiri wese kuri ifoto bari kubita hasi nk'abantu tukameneka bose bavuye n'imana bakagiheka ku bitugu ikizabikubwira baragenda bakabyubakira ahantu byabigenewe
Chigaga baba gishinze uko kinishiza hishingura. None ukivuga ko atari imana gihagara baba gishinze ntago kizahikura. Nubwo umuntu agitakira n'ikibasha kumusubiza cyangwa ngo kimuze. Nubwo kirego kimwe kimana yake, ndaburaje abana, rwose dore n'umugabo yabuze amafunguro turaburaye, ntabwo kidusubiza, kandi kikubwira. Komeza inyandiko, nimwibuke ibyo mwerekane ubugabo bwanyu. Niba muri abahanga rero Imana ikavuga iti ngaho nimwibuke ibyo, muzajya mwerekana ko muri abahanga rero mwerekane ubumana bwa ziriya mana. Mwongere mu byibwiye mw'abacumura mwe. Hanyuma mwongere mu bitekerezo mw'abantu mucumura mwe. Nibuke ibyabanje kubaho kera. Hanyuma mwibuke ababatwandiye basenze ibitari Imana iby'Imana yabakoreye. Kuko ari iyo Mana. Imana iti ni njye Mana. Nta yindi Mana ibaho. Imana iti ibyo nta yindi Mana ibaho. Ni njye Mana. Imana iti ni njye Mana. Nta yindi tuhwanye. Nta yindi tuhwanye. Nushakurikira aho ngaho. Ibyo bahantu bahwanisha n'Imana, ibyo basanya n'Imana, byose ni amanjwa. Imana ni imwe rukumbi. Korani ikabitubwira iki? Korani igice cya 16 aya ya 17. Korani 16 aya ya 17 papa. Sura 16 umurongo wa 17. Musa kwere kuri aya ya mbere. Aya ya mbere. Yego. Murongo wa mbere. Eh. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون تذكر جارة جاراشي تذكر جمال جاراشي نمرجي هوتيشي نمرجي هوتيشي نمرجي نمرجي تباري من يجي تري تابيو هو تاكتفو نمجي اتشوا هيرو او تاكتفو ابسينيزو نبجو ويتيكا كانت الاسطبة مواجي كانيا تاني imana nyirububasha irenze ibyo abantu basenga bitari imana barangiza bagakora icyacyo kubangikanya imana tukumubakiwa abantu b'abamarayika imana ni imana b'abamarayika mu kirere bazana ibyahishuwe ku itsinda korye uko kubashaka mu bagaragu be imana imana b'abamarayika ikabamanura amategeko yabo bakayo bashaka mu bagaragu reka mbanze ntanyumve imana yabwiye marayika gaburiyeli ngo naza abwire mariya ko azabyara umwana w'umuhungu umuhungu ibo bantu ntabwo bakimwemera ko ari umuhungu bamugize imana umuhungu wa mariya ubu ngubu ntakiri umuhungu wa mariya byarahindutse asigaye asengwa bamwe bagatera n'indirimbo arasengwa arasingizwa hamwe na padiri na mwana simusenga se komeza aya korani umurongo wa gatatu yego ibirere n'isi mukuri kandi mu mukuri arenze ibyabo bangikanya imana irenze ibyo bayibangikanya yaremye umuntu mu ntanga iyo imana tubabwira niyo yaremye umuntu mu ntanga wowe ukagenda ugakora ibyo ukora wowe na sheri wawe imana ntumenye ngo ntende y'umuhungu reka da ntumenye ngo ntende y'umukobwa reka da ntuzi n'uko azavamo umuntu reka da iyo umwana ageze muri nyababyeyi y'umugore ntamenye ngo harimo igikeri reka da ariko iyo yumvise bikina uzi ko ari akana kakubita ngo ni tubiri ngo reka njye guca mu cyuma wowe ntabyo uzi uwiteka akoranye n'ubizi komeza aya yaremye umuntu mu ntanga maze waba umunyempaka cyangwa ugaragara ubu ni umubwira ngo hariho imana imwe agahita avuga ngo njye hariho imana imwe mu butatu butagatifu mubisoma hehe njya ku murongo wa 17 kugira ngo nihute murongo wa 17 yego afamani يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون أسر لما أسر إيمان يرزتي أسر إيمان لما نجمنا وترما ما يجرني إيمان ترما برت كتوي أبا فهم بس إيمان يا شرمي يرمي ما مامو جايس ويا يرمي بيجوم بس ركدا يرمي بيشيم بس ركدا يرمي يا شرمي نادر نويتك هاي ما بانوني ما نوكوفا bafanye ibyiringiro ku muremyi babishyize ku birimo bahakana ko imana yaremye byose barangiza bakajya gusenga yesu ngo niwe waremye byose imana ikabaza iti ese imana irema mwayigereranya na ziriya mana zitarema komeza korani ese urema ni kimwe n'utarema ese imana yaremye abantu ni kimwe n'imana itararemye abantu ese ntimwibuka ese abantu twagiye twibuka nubwo mwabarura inema za Allah nubwo mwabarura imigisha Imana yabahaye ntimwaziyatura ntabwo iyo migisha mwayatura byonyine urebye ukuntu unywa amazi akavamo amaraso akagutunga ni impuhwe z'Imana
n'ubuhanga bw'Imana urabyo kunihirisha ibyatsi igakamwa amatukamwa ukavuga urwunyunyuruza n'impuhwe z'Imana waba utereta umukobwa wamubona aturutse mu bandi bakobwa wamubona ko agarikiye mu Imana yagukuremye yagukuye mu bavu bawe ukamubwira ngo urakara ko mu mara yanjye ugasanga ibyishimo n'ibineza neza birakuzura akanwa kandi utenda ku muriro Imana imigisha y'Imana nta wayibarura komeza aya nubwo mwabarurira amasaha abo ntimwaziyatura ntabwo bikunda mu by'ukuri aba ni uhebuje mu guhanagura ibyaha agira imbabazi mu by'ukuri Imana yabuje guhanagura ibyaha ntihanagura ibyaha ntabwo Muhammad ahanagura ibyaha ntabwo Yesu ahanagura ibyaha ntabwo Aburahamu ahanagura ibyaha ibyaha ntibihanagurwa n'umurimyi wawe aho azi ibyo muhisha n'ibyo mugaragaza Imana izi ibyo dusenga duhisha n'ibyo tuyisengera ku mugaragaro wasenga hano ugasenga imana wajya mu rugo ugasenga rya ngombe imana irabizi n'abasaba ibitari Allah n'abasenga ibitari imana ntacyo birema ibyo bigirwa imana ntacyo birema ahubwo byo biraremwa ahubwo byo biraremwa ni ibipfu ibyo bigirwa imana ni ibipfu nta buzima bifite ibyo bigirwa imana nta buzima bifite bazi ntibizi n'igihe bizazurirwa ibyo bigirwa imana ntago bizi n'igihe bizazurirwa imana yanyu ni imana imwe imana yanyu ni abayisilamu turababwira ngo imana yanyu bavandimwe abanyarwanda ni imana imwe abatemera imperuka imitima yabo irahakana abatemera imperuka imitima yabo irahakana kandi bo nabikuza muvandimwe kuri aya nasomaga ivuga ngo imana itanga imigisha myinshi misemo ni igitangaza mbonye umubyeyi hano yego arirabura nkanjye ariko ufite umwana wenda gusa n'abazungu ibaze ni ukuri cya ni igitangaza cy'imana indi mzara mweru namuhima cya ni igitangaza cy'imana umugabo wateye irinda ntabwo azi ko azabyara uriya muzungu ntibibaho ari umugore wari umutwite akina mu nda ntabwo yari azi umwana azabyara uwo ari we bityo rero bavandimwe imana tuyisenge tubikwiye ku mutima tuyisenge yonyine ntacyo tuyibangikanyije hanyuma abandi zaburi 115 umurongo wa mbere ndabona banyereka ku isaha zaburi 115 ku murongo wawe ugira uwa mbere zaburi 115 ku murongo wawe wa mbere muzayenzowe ku mutima kurebere kuri bibiliya ntagatifu 115 murongo wawe ugira uwa mbere nahageze sawa 115 murongo wawe wa mbere ndagira ngo muzayenzowe kurebere kuri zaburi 115 kuri bibiliya ntagatifu abagufasha nurashaka gusoma ubundi nsoma ku mutima cyiza nsoma ku mutima cyangamuka 115 murongo wawe wa mbere soma iyo rero twumve 115 rimwe zaburi biratubwira ngo iki ntabwo ari twe ubiteke ntabwo ari twe mana yanjye ntabwo ari abasilamu ntabwo ari abasilamu ahubwo izina ryawe aba ari ryo uw'icyubahiro ahubwo izina ryawe aba ari ryo uw'icyubahiro bw'imbabazi zawe n'umurava wawe yego kuki abanyamahanga babaza bati kuki abanyamahanga batazi imana babaza abayisilamu bati imana yabo iri he abayisilamu ngo imana yanyu iba hehe ariko imana yacu iri mu ijuru imana yacu iba mu ijuru yakoze ibyo yashatse byose imana ikora icyo ishaka mu gihe ishatse imana ishobora kubwira umusozi ngo umutere abaturage bawurye ugahita uhinduka umuceri imana ishobora kubwira uyu musozi ngo ntubere amabuye y'agaciro bigahita bihinduka amabuye y'agaciro imana ishobora kuvuga ngo uyu musozi nuhinduke inyanja bigahita bihinduka komeza ibishushanyo abandi basenga ni ifeza n'izahabu ibiki ibishushanyo hari ibintu abantu bagenda ugasanga babisasanyije abandi barabibumbye ibishushanyo abandi basenga ni ifeza n'izahabu nabwiye ko mu rwanda turabibona umurimo w'intoki z'abantu n'ibintu byatunzwe n'abantu bifite akanwa ntibivuga noneho rero kizabikurangira bifite umunwa ntibivuga bifite amaso ntibirora bifite amaso ntabwo bireba bifite amatwi ntibyumva bifite amatwi igihamagaye akagira ngo aramutse ntabwo cyumva ngo uragishuhuje bifite amazuru ibinukirwa bifite amazuru ufata akapurushati ukagenda ukanyuza ku mazuru yawe ngo mbega akanyamakoteje neza bifite intoki ntibikorogora bifite intoki igihugu gikora mu ntoki ntabwo wumva kigufashe bifite ibirenge ntibigenda none turi kubwira bifite ibirenge ariko ntibigenda kandi ntibivugisha imihogo yabyo ntabwo bijya bivuga ngo wumve ijwi ryabyo ababirema ababirema bazahwana nabyo ababirema bazahwana nabyo n'ubyiringira wese ni bibiri bivuze ntabwo ari abayisilamu bavandimwe abanyarwanda bayoboke bari muterane aha ngaha dusenge imana mu kuri ko kuyisenga na yesu yaje abwira abantu ngo basenge imana imwe yohana igice cya 12:42
Yohana kangahe mwarimu? Cyana kangahe 44 na kumusozo? Yohana 14. 44. 14 44. Hatubwira ngo iki? Nageze mwarimu. Sawa. 44. Yesu avuga cyana, Yesu avuga cyana ati. Yesu yigisha abantu avuga cyana ati. Unyizera. Atu unyizeye nge Yesu. Ndaba yizeye. Ntabwo ari nge bayizeye. Ahubwo abayizeye bantumye. Ubwo Yesu ni intumwa y'iki? Ni intumwa y'Imana. Abayisilamu iyo tubivuze abandi baraturakare. Yesu ni intumwa y'Imana y'ukuri n'amagambo yazanye ni ukuri, uzayakurikiza azajya mu ijuru. Numbonye. Ababonye wantumye. Naje mwisi ndu umucyo. Yesu ati naje mwisi ndu umucyo. Kugira ngo unyizere wese ntazagume mu mwijima. Kugira ngo uyizere kwese ari intumwa y'Imana atazaguma mu mwijima. Ariko umuntu niyumva amagambo yanjye ntayitondere. Umva rero itegeko Yesu yazanye. Umuntu niyumva amagambo ya Yesu ntayitondere. Sijye umuciye iteka. Sijye umucira w'urubanza. Kuko naze mwana gucira abari mwisi iteka. Ahubwo. Ahubwo naje kubatiza. Ehe. Unyanga ntiyemera amagambo yanjye. Yesu ati unyanga ntiyemera amagambo yanjye. Afite uwo mucira iteka. Afite umucira w'urubanza. Ijambo navuze byose mucira iteka ku munsi w'imperuka. Yesu ubwe kubwe ku giti cye ntiyigize abwira abantu ko ari Imana. Ntiyigize abwira abantu ngo bamusenge. Ari nawe usoreje ahangaha. Ahubwo ngo abantu nibo babyihimbi. Aravuga ati yego sinabivuze ku bwanjye. Yesu ati ntabwo nabivuze ku bwanjye. Imana yantumye nibyo yantegetse, ibyo njye Yesu nkwiriye kuvuga nibyo nkwiriye kwigisha. Ahubwo ku murongo wa 55 Yesu akabwira abantu ati nanjye nzi yuko itegeko ry'Imana ari ryo bugingo buhoraho. Bityo rero iri somo ni rirerire, reka ricumbikishirize aha ngaha. Imana nidusoza tuzongera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.